hanyuma profete kubona inka ikwirukankana kubona inka ikwica ukabona inaguteye nihembe ibyo byo bisobanuye iki yes ariko yamvura yamvura yaguye yamvura yaguye abantu mutwihanganire imvura yaguye imvura yaguye dusanze hanga kuri aya mazi ntakundi ariko gukorera imana nakundi gukorera imana ni byiza gukorera imana ni byiza hari abantu barota inzoka zibarya baribwa n'inzoka cyangwa si inzoka zikwirukankana karande ishora gutuma uri umudamu gahukura mindukura minda karande kavuga ngo ntago nzakwemerera kubyara harabandi bantu babona birukanka mu mashyamba urumva birukanka mu mashyamba abo nabo byabyerekana yuko ari ukuntu ubona umuntu yubatse asanzwe afite urugo ukajya kubona ukabona arose yambaye agatimba arose bamwambika impeta ibyo byo bisobanuye iki kuko izo nzozi abantu benshi bakunda kuzirota urakoze cyane hari abantu bajya barota ukabona ararose ari nko kukarwa ari ahantu ha wenyine ahantu hagati mu mazi cyangwa se ahantu nko kugasongera hejuru cyane akabona ari ahantu ha wenyine akabona ari hejuru wenyine nta wundi muntu bari kumwe icyo kintu Imana ibiri mikwereka Impimuro TV iki ni gihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi aha nongeye kuba ikaze mbifuza amahoro y'Imana hano se muherereye reka twizere ko mumeze neza cyane niba ari mu gitondo nize ko uyu munsi uruze kukubera mwiza niba nimugoroba kandi nize ko uri buze kugira ijoro ryiza iyi ni Impimuro TV ni gihe cyawe cyo guhembuka kandi nawe ugahembura abandi nge nitwa Vitali mbandi kumwe nakagomba ku majwi n'amashusho turagushimiye ufunguye kino kiganiro Imana iguhe umugisha kandi wowe wakoze subscribe turagushimiye kandi nawe utari ko tubwiye ko n'umwanya mwiza kugira ngo uce tubona mu biganiro byacu bya buri munsi aha rero duherereye ni hagati ya Kanyara ndetse na Kizabonwa iyo uvuye Kanyarira ni hano hejuru uramanuka ukagera hano hasi aho bakunda kwita ku mazi iyo umaze kuhagera uhita uzamuka aho bita kuri Kizabonwa niho turi rero niho twaje kugira ngo tugende tubereka tugende hari abantu benshi batari bazi Kanyarira ni hehe batari bazi Kizabonwa ni hehe batari bazi ku mazi iyo umuntu avuye Kanyarira ajya ku mazi ngo ni hehe niho turi rero niho twaje uyu munsi turaza kwagirira iyerekwa ry'inzozi uyu munsi turi kumwe na Prophète Bosco niwe turi buze kuganira arimo aramanuka ku musozi twari turi hejuru ku musozi w'Ikanyarira turamanuka tuza hano ku mazi niwe tugiye kuganira mu kanya uri ufungwe cyo kiganiro rero ndagira ngo ubwire ko turaza kumva ibintu bikomeye turaza kumva ibintu by'imbaraga muri iki kiganiro tujye kugirana na Prophète Bosco turaza kumva ibintu by'ubuhanuzi kuko turaza kuganira nawe avuye ku musozi hejuru guhamagara Imana gusenga tujye kuganira mu kanya abantu benshi bagiye batubaza ibibazo bagiye bandika muri comment babaza ku nzozi bagiye barota babaza ku kiganiro twigeze gukorana na Prophète uyu munsi inzozi zose mwabajije ibibazo byose mwabajije muraza kubisubizwa ari byo mwanditse kuri WhatsApp ari byo mwanditse kuri message isanzwe ari byo mwahamagaye mumubwira ndetse ari n'abanyuraga nange bakabimbwira ibyo byose muraza kubisubizwa muri iki kiganiro turi buze gukora na Prophète Bosco wowe rero ufunga kino kiganiro turagushimiye cyane tuguhaye ikaze mu kiganiro tugiye kugirana na Prophète Bosco hano ni hagati ya Kanyarira ndetse na Kizabonwa niho turi niho duherereye aka kanyira ngo muri kumva amazi asuma nongeye kuba ikaze mbifuriza amahoro y'Imana ahantu hose muherereye reka twizere ko mumeze neza cyane niba ari mu gitondo nize ko uyu munsi uri buze kukubera mwiza niba nimugoroba kandi nize ko uri buze kugira ijoro ryiza iyi ni Impimuro TV ni igihe cyawe cyo guhembuka kandi nawe ugahembura abandi turi kumwe na Yesu Arakiza TV nge nitwa Vitali bari kumwe nakagomba ku majwi n'amashusho aha hantu turi rero muri murumva amazi gusuma kwa amazi twicaye hafi ya amazi Prophète ni hafi ya amazi turashimira Imana ko yaduhaye kwegera amazi uyu munsi rwose uyu munsi tukagera amazi murabona hano inyuma yacu arimo aratambuka hano ni hagati ya Kanyarira ndetse na Kizabonwa Kanyarira iri ruguru nawe Kizabonwa hano haruguru abantu twagiye dukunda kubana mu biganiro tumaze iminsi ducisha by'urugendo rw'amasengesho y'iminsi 118 urugendo rwa gihanuzi twa turi mu masengesho ndetse n'uyu munsi turacyari arimo ari kubera kuri Yesu Arakiza TV yego twaberetse urugendo twakoze tujya Kanyarira habereye ibitangaza ndetse tubereka n'urugendo twakoze tumanuka tuva Kanyarira tuza hano hasi tujya Kizabonwa mwarabibonye uyu munsi rero twaje twicaye hano ndi kumwe na Prophète Bosco ndagushimiye cyane Vitali nawe twakoranye urugendo rwa gihanuzi nzi neza ko kabisa urugendo rwa gihanuzi nawe ntabwo uzavira mwa oya ntabwo navira ariko hari ibintu Imana yakoreye nawe hejuru hari hejuru Kanyarira hejuru hari rwose tukiri Kanyarira hari ibintu Imana yakoze cyane kuri kandi twese mu byukuri na cameraman yego wagendanye natwe
ndetse nanjye nyirizina tutubonye imana yego byukuri ndumva nuzuye imbaraga zima imana ishimwe cyane hano none kuri aya mazi numva ikirere kimeze neza ikirere kimeze neza rwose dushimye imana ukuri warakoze kubana natwe yego ibi bihe byose tumaze dukora urugendo rwa gihanuzi imana ishimwe cyane abantu turi kumwe uyu munsi tugiye kubana muri iki kiganiro reka mbabwiye ko turi mu bihe by'imbaraga ni bihe by'imbaraga urabona Vitali izi imbaraga unavuze ni abantu bazumve neza ni imbaraga z'igihe kirekire turimo dushaka kuko dufite abantu batunze imbaraga z'igihe kigufiya baragwa uyu munsi bari bafite amavuta ariko ayo mavuta yabashizeho kuko bakiriye imbaraga z'igihe kigufiya ariko izi imbaraga turi ahangaha kuri uyu musozi wa Kanyarira tunamanuka hane ku mazi aya ni amazi atandukanya Kanyarira na kizabona yego tukeneye ko Imana ihaduhera imbaraga z'igihe kirekire kandi rwose izi imbaraga z'igihe kirekire Imana izihereze n'abari hanze bafite kwizera ko bari kumwe natwe muri amasengesho Imana izibahe kuko nabo bafite kwizera buriya Vitali iyo ubona umuntu yandika icyifuzo akavuga ngo nimuzajya gusenga nanjye muzanzamo nanjye muzansengere sibyo urumva hari icyizere bagufitemo yego byumva rero abo bantu nabo mu byukuri turabifuriza ko nabo izo mbaraga z'imana z'igihe kirekire nabo imana iziba mu izina rya Yesu yego hanyuma profete muri hashize iminsi ndekeza ko irarenga hafi 30 mukorana ano masengesho muri kugenda mubona imana ikora igitangaza muri kugenda mubona abantu bagenda babohoka vita ngira ngo wenda kubivuga byose ntitwabirangiza kano kanya yego ni byinshi ariko mu byukuri abantu bafite amashimwe afatika imana ishimwe cyane amashimwe afatika cyane rwose mu byukuri turimo turabona imana twayatangiye aya masengesho twumva ko ari amasengesho y'igihe kirekire tutazashobora ariko buriya namaze kubona ko iyo umuntu ateye intambwe imwe imana iramushoboza cyane rwose imana iramushoboza hari nk'abantu bamwe bagiye bambwira ati se ko turwara igifu yego ko turwara igifu tuzashobora amasengesho ndababwira nti mugerageze imana izabashoboza ariko turashimira imana ko yakozemo imirimo twabonye imirimo y'imana kugeza kuri iyi saha turacyabona imirimo y'Imana hari ibyo Imana yakoze kuva aya masengesho agitangira kugeza ahagereje ahangaha kandi twiteguye no kubona ibyo Imana ikomeje kugera ijya gute ikora rero mu by'ukuri imirimo y'Imana hari abantu mu by'ukuri bari barwaye indwara zirakira turabishimira Imana mu by'ukuri iyo ubona abantu baguhamagara kubwira ati dushimirira Imana yadukijije twumvise ubutumwa gusa wacishije kuri Yesu arakiza turabwizera tumaze kubwizera turakira yego utamurambuye ikiganza vita utamurambuye ikiganza umuntu akumva ubutumwa bwiza gusa akabwizera amara kubwizera ahubwira ngo nakize harimo abampamagaye bambwira ngo babonye akazi kuva aya masengesho nyine agitangira kugeza ahagereje aha ngaha abaduhamagaye batuye ngo babonye akazi Imana irimo irakora ibintu bihambaye hari n'umuntu wari utangiye kwinjira muri divorce n'umugabo we yego ngo bumve ubutumwa bwiza natambukije hano muri aya masengesho urabyumva ubutumwa natambukije bwari bufite titre ivuga ngo imana ije gusinziririza guhera ibyakurwanyaga yego imana ije gusinziririza guhera ibyakurwanyaga uwo mugabo n'uwo mudamu bari bamaranye imyaka 10 noneho dayimoni irinjira mu rugo rwabo batangira kuvuga ngo bagiye kudivorce yego bumva ubutumwa bwiza bamaze kubwumva divorce barayihagarika irahagarara barahamagara barambwira ngo imbaraga z'Imana ngo divorce bayihagaritse kubera ubutumwa bwiza bakiri usumva Imana atari mikora nukuri Imana irimo irakora hari n'abandi bakishijwe bizera umwami Yesu yego bizera umwami Yesu cyane ko akenshi iyo ndi gusoza mbwira abantu utarizera umwami Yesu kugira nawe mwakire niwe hari ubuzima niwe hari amahoro hari abantu bampamagaye barambwira ngo turetse ibyaha twizeye umwami Yesu rero urumva ko buriya ubutumwa bwiza buba bugomba kugira ibintu bitatu icya mbere ubutumwa bwiza bugomba kuza bukamanuka n'imbaraga z'Imana bugakiza abantu indwara bukabahindura amateka amateka tuvuga ni ukuvuga ngo wari ukennye bukamukenura wari wihebye abuze ibyiringiro ibyo byiringiro bwa butumwa bwiza warekuye watanze bukazana ibyiringiro bukazana kwizera muri uwo muntu ikindi cya kuba icya mbere buzana agakiza yego agakiza ubutumwa bwiza abantu bagakizwa bakava mu byaha icya kabiri ubutumwa bwiza buzana umusaruro w'ibyiringiro ahatari imbaraga z'Imana zikaza wari wihebye Imana ikamuha amahoro yego ibyo Imana irabikora bukanakiza n'indwara icya gatatu ubutumwa bwiza buzana
urabyumva ubutumwa bwiza iyo umuntu akomeje kubwiriza abantu bagenda bakira kwizera bakura mu kwizera ari hahandi ijambo ry'Imana rivuga ngo utizera nta nezeza Imana yego ariko buriya ijambo ry'Imana ravuga ngo kwizera kuzamwa n'iki no kumva ijambo ry'Imana yego nukomeza gutega amatwi cyane ubutumwa bwiza ijambo ry'Imana dutambutsa rya gihanuzi hano abantu bari mu kugenda bakura mu kwizera bakura mu kwizera hari abampamagaye barambwira ati twebwe ubu twize kwisengera yego ati muri amasengesho turimo iminsi ya 18 ntitukinakeneye ko duhamagara abakozi bakwa dusengera ubu mbese bas asigaye yumva abo barahantu akarambura ikiganza agategeka agasenga agasenga kisengera kana gakira ibyo rero ni ibintu turimo tubona muri amasengesho turimo iminsi ijana na 18 turabishimira imana imana ishimwe cyane yego amen tuse yego yabyo uko iyo amaze kumenya source y'ikintu umenya nuko ugira gute ugisengera kikavaho yego biterwa n'iki rero ni kuvuga mu miryango yacu haba hari ibicaniro byo guterekerera iki abazima bikazana izo karande bikazana karande karande ku buzima bwacu yego ariko fita karande nimbi nimbi cyane imana izadufashe dukora ikiganiro cyo gusobanura kuri karande kuri karande tuzabanurira abantu karande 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 urayizi karande ishobora gutuma uri umwana w'umukobwa uri mwiza kakubuza gushaka karande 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 ishobora gutuma uri umudamu ugahura ukuramo inda ukuramo inda ukuramo inda ukuramo inda karande kavuga ngo ntabwo nzakwemerera kubyara karande karande ishobora gutuma kavuga ngo nubwo ushatse wa mukobwa nubwo ushatse nzakwima urubyaro karande nimbi cyane karande nimbi tuzabwira abantu karande karande rero hari inzozi zerekana ko hari karande igize gute ikuriho izo nzozi ni nyinshi cyane zirahari hari abandi bantu babona birukanka mu mashyamba urumva birukanka mu mashyamba abo nabo byerekana yuko ya mashyamba ubona wirukankamo muri iryo shyamba hari ababona barwana n'ingwe barwana n'ibinyamaswa mu mashyamba bagenda bakwepana nabyo ikintu kiba cyarakozwe n'iki ukuvuga ngo haba hari umuntu mu muryango wawe uba warafasha nk'ikintu urugero nk'inkoko akayica amara kuyica yamara kuyica akayivusha amaraso yayivusha amaraso agatongera amagambo kuri ya nkoko ya nkoko nubwo abona yivusha amaraso ariko abayitiriza izina ryawe akavuga ngo runaka ntazabyare runaka ntazuba ku rugo runaka ntazagira icyo ageraho ugasanga ibyo bya karande bigize gute birakugendaho kubera iki hari umuntu wagize gute wakoze icyo kintu ni ukuvuga ngo yagutambyeho igitambo akoresha igitungo runaka hari abakoresha amahene hari abakoresha inkoko urabyumva neza rero hari abantu babona birukanka mu mashyamba arwana n'inyamaswa nabyo biba bikwereka yuko hari umwuka wa karande ugize gute uri ku buzima bwawe kubikuraho ni iki rero ni ugufata amasengesho ugasenga utisengesheje yego nk'aya masengesho turimo abantu babitegure ko karande zigiye kuvaho ziravaho rwose kubera imana kuko amasengesho akuraho karande abantu babimenye nubwo karande ari mbi ariko amasengesho avanaho iki avanaho karande yego hanyuma profete kubona inka ikwirukankana kubona inka ikwica ukabona inaguteye n'ihembe ibyo byo bisobanuye iki yes ariko yamvura yaguye yamvura abantu mutwihanganire imvura yaguye imvura yaguye dusanze ahangaha kuri aya mazi nta kundi ariko gukorera imana ibyiza nta kundi gukorera imana ni byiza gukorera imana ni byiza kuvuga ubutumwa ni byiza kuvuga ubutumwa ni byiza ababona bo barota inka zibirukankana inka zisobanuye ibigeragezo bisubiremo inka zisobanuye ibigeragezo biba biri imbere yawe ariko icyitonderwa iyo ubonye inka ikwica yego ishobora kuba ari ikimasa ishobora kuba ari nk'isanzwe ukabona inka irimo irakwica yego byerekana yuko hari ugukenyuka kuri imbere yawe hari urupfu umwuka wo gukenyuka uri imbere yawe uba ugomba gusenga uwutokesha uwirukana uwirukana ku buzima bwawe birashoboka ko wasenga ukavaho yego hanyuma profete mbeka unyemerere n'abantu badukurikiye batwemerere ntabwo twavanga ikiganiro turagisoje cyakora tuzagisubukura tuzagisubukura rwose dukomerezaho n'ibibazo bari buze kubaza n'ibyo babaje ubwashize bajye muri comment babaze ibibazo rwose ariko nanone ari nk'ukuntu sinagira na kino kibazo ntakibajije hari ukuntu ubona umuntu yubatse asanzwe afite urugo ukajya kubona ukabona arose yambaye agatimba arose bamwambika impeta ibyo byo bisobanuye iki kuko izo nzozi abantu benshi bakunda kuzirota urakoze cyane icyitonderwa ahangaha abantu babyitondere cyane izi ni inzozi zigaragaramo kongera kubona wakoze ubukwe kandi warabukoze yego umuntu ubona yakoze ubukwe
kandi yarakoze ubukwe ibyo ngibyo rwose mu ijambo rimwe mu busobanuro bwabyo ntavuze ibintu byinshi biba byerekana yuko hari urupfu uri hagati yawe wewe wabirose cyangwa se umugabo wawe wa undi mwubakanye nukuvuga ngo wende urugero uri umudamu wabirose yego urose ubona wongiye gukora ubukwe kandi wubatse urugo ntabwo uri divorce yego nturi divorce ntiwa divorushije urabana n'umugabo wawe murabanye ukabona mwongeye gukora ubukwe mariage ashobora ushobora kubona ari umugabo wawe mwabukoranye cyangwa se arundi ibyo byerekana ko wowe wabirose ubugiye gukenyuka ubugiye gupfa cyangwa se umugabo wawe ni ugiye gupfa niyo mpamvu ku bantu barota zinonzozi basabwa iki basabwa guhita basenga batokesha umwuka w'urupfu ku buzima bwabo ikindi ugasengera urugo rwawe ukarutwikiriza amaraso ya Yesu ukavuga ndasengera umugabo wanjye sibyo yego ndanasengera n'ubuzima bwanjye kugira ngo Imana ishyireho uburinzi imvaneho uyu mwuka wo gukenyuka icyakabiri cyo bisobanuye ufite ubusobanuro bubiri yego icyakabiri biba bisobanuye yuko mugiye kudivorsa hari divorce igiye gutera ubuzima urugo rwanyu nicyo bisobanuye kuri utambaye agatimba cyangwa se wambaye costume bwo kwambika impeta wubatse bishobora gusobanura ko ari urupfu cyangwa se divorce ariko cyane cyane bifokasinga cyane ku rupfu hari n'abandi babona batakaza impeta batakaza impeta bo byerekana ko n'ubundi ni divorce ibigiye kuba muri urwo rugo izi nzozi zose abantu bagenda barota yaba ari izi ndetse n'izindi zigiye zikomeye hari ukuntu umuntu ashobora gusenga zikavaho urakoze cyane ikibazo cyiza cyane niyo mpamvu buriya izingiro rya byose njyewe iyo ndimo nsobanura ku nzozi ngenda ngaruka ku kintu cyitwa gusenga kubera ko ubuzima bwanjye ikintu kinkoze ni amasengesho nkunda gusenga vita ndabikunda n'ubuzima bwanjye simbyirata ndabikunda pe kuko nibyo bingize uwo ndiwe nagiye mbona Imana bishiye mu gusenga umuntu nkunda rero namugira inama yo gusenga buri umuntu wese nakenera kugira ngo arote neza agire inzozi nziza zitavangiye nasenga namugira inama yo gusenga ushobora gusenga inzozi zipfuye zikavaho hari abantu barota nabisobanuye ubushize barota basambana n'abantu batazi yego sibyo ibyo twita abagabo b'ijoro n'abagore b'ijoro ibyo ni ibigeragezo bibasa abantu benshi cyane ariko mfite ingero nyinshi z'abantu bari bameze gutyo baterwa n'iyo myuka barasenze bivaho bikoreshejwe n'iki n'amasengesho amasengesho rwose mu by'ukuri icyo warumbajije amasengesho arabohora amasengesho akuraho ibiziriko akuraho imigozi akuraho karande akuraho ibitugendaho akuraho n'inzozi mbi yego hanyuma profete hari abantu bajya barota ndabona ya mvura isa nk'igabanutseho gatoya hari abantu bajya barota ukabona ararose ari nko kukarwa ari ahantu ha wenyine ahantu hagati mu mazi cyangwa se ahantu nko kugasongero hejuru cyane akabona ari ahantu ha wenyine akabona ari hejuru wenyine nta wundi muntu bari kumwe icyo kintu Imana ibirimo kwereka ko ikeneye ubusabane bwawe nayo bisobanuye ubusabane bwawe n'Imana hari ukuntu buriya vitari Imana igushaka yego Imana ikavuga ngo nka muririmbyi yavuze ngo umakanya Yesu nze nkwegere kuko umwijima ukabije mu isi icyo nkeneye ni ukukwegera kugira ngo numve ijambo ryawe urumva rero kubona uri aho hantu wenyine hejuru kugasongera ku musozi wenda musozi hejuru cyangwa se ahandi hantu runaka ubona uri wenyine Imana iba imikwereka ikubwira ngo ikeneye ubusabane bwawe nayo ni ukuvuga ngo Imana iba ikeneye yuko umwuka w'isi witetasha nawo sibyo ni ukuvuga ngo urabona hari abantu barimo gutegekwa n'umwuka w'isi yego rero iyo wiherereye kuriya mu nzozi Imana ibikwereka ko ikeneye ubusabane bwawe nayo yego icyo bisobanura noneho iyo urose uri mukarwa hagati mu mazi ukaburota ari aho hantu uri cyangwa se ukarota uri mu bwato uri kuvugama ibyo bintu bisobanuye iki utwaye ubwato se waba utwaye ubwato haje iterambere bakoresha moteri cyangwa se ufite ingashyi uri kuvugama ubwato mu isi y'umwuka bisobanuye ko Imana iba igiye kukwambutsa kuvuga ngo niba hari ikintu wasengeraga kubona uri mu bwato uri mu mazi yego nubwo wabona hari undi mu babita harya abasare ukabona abasare nibo barimo baragashya bagashya ariko wowe wicaye ni bwa bwato Imana ibikwereka ko igiye kukwambutsa kimwe n'abantu barota bambuka imipaka